aduhere mu ikipe ya APR Football Club abantu ku munsi wejo bagiye babona amafoto rwose y'abakinnyi bashya biganjemo abanyamahanga bari kumwe n'abayobozi ba ekipe APR FC barangajwe imbere na chairman Lieutenant Kano Richard Karasira agenda bakira abahikaze abahana amasezerano bifotoza abone ibintu bimeze neza cyane muzedinye ya ku munsi wejo ku isaha y'isambiri gutyo zijo nibwo hatangiye kujya amafoto hanze yashibira imana Ismaël bakunda kwita Picu akina mu kibuga gati yakinaga muri equipe ya Kiyovu Sport umwaka washize yarahamaze imyaka 2 muri equipe ya Kiyovu Sport niwe munyamahanga equipe ya mbere yatangaje ko yasinyishije ubwo rero ibintu byose bitabiva mu magambo bijya mu bikorwa equipe ya Pere rero yamaze kwemeza ko Picu Ismaël ari umukinnyi wabo mu gikingana n'imyaka 2 iri imbere ari nako rero muri iki gitondo APR Football Club nabwo imaze kwerekana umuvandimwe bita Tadeo Luanga akaba rero ari umugande wanyuze muri equipe ya Simba Club yo mu gihugu cya Tanzania akaba rero ari abakinnyi babiri equipe ya APR Football Club imaze gutangaza ko imaze gusinyisha gusa byaje bivugwa ko hari abandi bakinnyi bose bamaze kuvugisha harimo n'abakinnyi batandukanye barimo Ndikumana Dani ku makuru namenye nkuru kina kuye mu gihugu cy'u Burundi nuko Ndikumana Dani nawe rwose ngo bidatinze nawe araza kwerekana nk'umukinnyi wa APR ubwo rero harimo abakinnyi benshi bagiye batandukanye ngira ngo Lorenzo Mukanya araza kudufasha aturebere abacumi n'umwe bashoboka bashobora kuzajya babanza muri equipe ya APR Football Club dore ko nabonye kuri liste je nabonye birashoboka ko hajya habanzamo abanyarwanda bane cyangwa bane mu bo twari dusanzwe tuzi Mujye rero muri equipe ya Sport wenda Lorenzo kugira ngo tuvuge ama transfer ya Baye Dan kugira ngo tuze dukomeza nuko muri equipe ya Rayon Sport ku munsi waje kwisaba z'amanywa nibwo basinyishije Bugingo Hakim nimero 3 guturuka muri equipe ya Gasogi United bidasubirwaho Bugingo Hakim n'umukinnyi wa equipe ya Rayon Sport yasinye ku munsi waje bivugwa Kenisa akajya agenda kubita ibitwenge avuga ati aba bantu ariko bari ikina rwose umukinnyi ati nanye myumva mu itangazamakuru ko yasinye ariko nta byo nzi ntiyabimbwiye nta waje kugira icambaza ubu byabaye official Bugingo Hakim n'umukinnyi wa equipe ya Rayon Sport. Hari ubushize mwari muri kuvuga ku bintu by'uko Bugingo Hakim ngo yarasigajemo amezi abiri muri Gasogi, right? Yego. Yes. Biriya biroroshye cyane nta kigoye niyo yaba asigaje amezi abiri nta mukinnyi mu by'ukuri wenda Lorenzo yatanze urugero rwiza ni nk'uko umuntu yaba afite wenda nka metere eshanu z'akabanza ke zikora mu kibanza cy'umuntu wenda ufite hektare kandi izo metere eshanu mu by'ukuri bigaragara ko nta kintu kinini azazikora mu bikaba byasa naho mwakumvikana ukagira ukuntu mwishyira so niba hari hasigaye n'amezi abiri ibi ni ibintu biri byoroshye kujera icya mbere Kenzi yavugaga cyo ntago kibaho muri football iyo umuntu asigaje amezi atandatu yemeye kunegosia n'indi club akaba yanasinya agakomunika gusa club yakabwiye ati njewe navuganye na Rayo ubwo ni Bugingo Hakim sigaje amezi abiri namaze kuyisinyira ntimuntegereza nk'umuntu uzagera amasezerano muri Gasogi it's okay Ayo meza birashobora kwamara muri Gasogi kuko itegeko ryemera ko umukinnyi asoza kontra ye cyangwa se Kenzi akaba yavuga ati okay reka numvikane na Rayo kugira ngo bagutangirane iyi seza ari kubwo urumva harabo ukwezi shampiyona ngo itangire ubwo ni ukwezi kumwe baba bamugurye urumva na byo stay birasa naho ubwo se bamwishyura ukwezi kumwe bamwishyura iki icyo ikariza ashobora kuvuga ati okay iyo sare nanjye nari kuguhemba imvuyeho ngaho genda ujye muri Rayo uko kwezi kumwe arusigaje ngo tugwere irizi leta wigendere ikindi ashatse uko kwezi yagukina muri Gasogi akarangiza amasezerano niyo byaba biri mu kwezi byumvikane neza kwa 10 shampiyona yaratangiye mu kwa 8 yemerewe kuva muri Gasogi akaza muri Rayo mu gihe yashoje amasezerano abantu babyumve gutya iri jambo mujya mwumva iburayi bakunze gukoresha ryitwa mercator ni ijambo ry'ikilatini rivuga marché cyangwa market mu isoko haberamo icyo Excel habamo kugura no kugurisha siko bimeze cyane rero umuntu udafite akazi udafite ikipe free agent ntarebwa n'igihe cy'isoko cyagenwe biroroshye kubyumva byitwa mercator ni isoko ni market ni igihe cyo kugura no kugurisha hagura hakanagurishwa ufite amasezerano ariko utayafite FIFA mu bushobozi bwayo imwemerera ko we ahita ajya mu ikipe kabone nubwo icyo gihe cyo kugura no kugurisha cyaba kidahari kuko urumva ni umuntu ubonye akazi ataragafite
ntabwo ari ukumugura ajya muri iyo kipe rero so bugingo rero biri rwose eminent nkuko dinya bivuga nta mpamvu nimwe amuzitiraga gusinyira rero gatatu zikomere ikomeje impande nufite serumo ko kuri kabiri nuri ya mwana mu Chelsea de Junior bari buhatane iyo umuntu ukagira aganijuru ndetse na Hakimu urumva ko impande zabo mamaze kuzifunga neza byo barabakinnyi babiri beza kuri buri mwanya cyane ubwo rero undi mukinnyi wasinye no bita Coutinho Coutinho ngira ngo mwarabibonye ko ku munsi wejo yerekanwe na Bumumuru y'i Burundi umusore wakinaga muri equipe ya Kiyovu Sport nawe maje kugira mujye bivuga ko mukura Victory Sport yifuza abasore babiri guturuka muri equipe ya APR Football Club aribo Mugunga Yves umurutayizamu ndetse n'umuvandimwe bita Gilbert Murumuna wa Zidane Simon Eric bavuga bati baramutse baje nk'imyizanyo hano muri equipe ya mukura Victory Sport byadufasha turacyabikurikirana neza kugira ngo tumenye kuri kwa aya makuru koko abavandimwe bo muri mukura benshi ngiye nagiye bambwiye ko nabo babibonye gutyo nyine babyumvise mu itangazamakuru babibonye ku mbuga nkoranyambaga ariko mu by'ukuri nta yandi makuru babifiteho ariko hari umuntu twaganiriye arambwira ati birashoboka ko twazatira ariko ntago turatira ariko harabo twifuza ubwo urumva ko bategereje kwa PSG ariko ari akariste nabonye kabagenzi bacu ku ishusho ngo hari abakinnyi APR amaze guhama baruwa bimeze bite nabonye ngo bajuma ari byavuzwe ku munsi wejo ariko nyine apreze no gutegereza tukareba koko rutonde n'ubundi bwa rwakoze ikiriho cyo nako ngo amakuru nange mfite nuko this time ngo nkuko twatangiye tunabivuga ngo nago baza kuriya communique igaragaza ko basezerwa kinyi benshi amase kuko ngo babikoze harimo akinyi bari birukanwe ko ari ngo kubirukana ariko this time ko ari reforme n'abakinyi igikombe niko kubashimira kwa n'abakinyi beza bahishije APR igikombe kandi bitanze muri imyaka yose bamazemo nuvuga ngo rero nta kuba kwa komunika mu buryo budatuma bagaragara nkaho atari abakinnyi donc abirukanwe ari kuko ashokoza abanyamahanga bagafropinga wewe icyo kintu APR yabikoze cyo kwirukana abakinnyi amase kikabagaruka ngo ati mwirukanye abana abanyarwanda gutya mu buryo bugayitse none ndebera abanyamahanga mwazanye cyane kwa abatanye no kurenga ngo ati urasa abanyamahanga y'imyaka 11 guhera muri equipe ya Kiyovu Sport barimo gutwara igikombe mu myaka 2 Antre legio me abgati mono pinga pitchu na muha message ngufi wale na afite bari nganzira bwa na sha ya muhemere gupinga pitchu pitchu mufane bya kwenga gikombe ariko pitchu numwe we na bedi harabakinyi bo muri Kiyovu nje navuga Kiyovu ifite icyo nakwita cyaha cy'inkomoko cyo kuyusha igikombe kandi cyegereye sinzi ukuntu bimeze kuko niyo kipe nyine kireba gutya kandi bo nifite squad ikagihusha sinzi uko bigenda Nibe gikomwe umuntu agihushiriza nyagata yanabonyemo penalty Lorenzo sabwi notari yanabonyemo penalty akayitera hejo n'urumva atari ibintu bya twagira ngo birimo karanje jewe rero icyo cyo ariko pichu abedi vraiment n'atsiyeru ya mudefense sho akuva handa ishimwe vraiment abana bageze sezon nziza sabakinye babi sabakinye babi n'abone rwose mutubavuga abakinye bane okay njye nabonye ku defender pichu kuko no mukinye cyo ni kwa Kiyovu Sport na equipe nkuru kwa mutekereshwa mu zanayika mukinisha perfect mutekereje vuza ko ari mukinye mwiza nazare nzaza mutekereje ariko mufana utekereza ko maybe atariyo standard yifuzaga wenda niba yifuzaga mukinyu vuye muri arahiri cyangwa se muri Zamareka n'uburenganzira bwe ndabyumva n'uburenganzira bwe twafashe gusobanukirwa kuko abantu bagenda banabivuga kuki batazanye Fisto Karara Mayere kuki batazanye izina rinini Lorenzo APR hinde politique abantu babyumve hari ibintu bitatu bita bijyana no guhinduka ku bintu first of all APR ntago ahita igira financial muscles ni ahita ibona amafaranga ajya gukura abakinnyi muri za Simba na za Yanga bageze ku salary y'$108 by'amadolari bari gukina amatsinda seze tuzikurikiranya zishize uwo mukinyi mu mutwe ikipe yamaze kuba established yamaze gukata ibibanza muri iyo mikino yo ku rwego rwa Afrika kubanza ubwabyo kumubwira iyo projet ya APR ihinduye politique APR imaze imyaka 10 idakandagira mu matsinda kwanza nta nayo kandagiramo kuva yasa ari amatsinda ukamwumvisha gusiga ikipe imuhemba neza ihora muri ayo matsinda byasaba ingufu zidasanzwe niyo mpamvu mu gutangira projet utangira nabakinnyi bashobora kwemera kuba interese kuza niyo mpamvu utaribone class ya mbere babita stepping stone players ndagurugiro Man City tangira uyu munsi niko baraharandi ari mu bakinnyi batanu ba mbere ku isi wenda mfatiye ku mubare woroshye no muri batatu yazamo ariko mu myaka ya mbere ureba abakinnyi yaguraga ni ba Mario Balotelli ni ba Edin Dzeko kuki sitabonaga umwataka wenda wa mbere ku isi muri icyo gihe
nuko nyine yari kiri muri projet ya stepping stone nu gukora urufatiro abakinnyi abanza bafashe equipe byibura igira igitereko ibe stable muri imikino ya Afrika byibura ikandegere mu matsinda rimwe kabiri noneho haboneka impamvu zireshya babakinnyi baturutse mu equipe akomeye icyo ni cyambere cya projet sportif itakwinteresa amahere kuza muri APR this time kandi mukinyara ikindi nico kureba na amafaranga don't think ko APR nubwo avuga ngo ufite mukigega cya leta ngo ikoramo kidakama no bije bifite umubare numba data y'u Rwanda irazwe ni miliyoni zigera muri 550 APR bifite amafaranga ya genewe ntabwo APR muri Minadef bayibwira ngo uzakoresha miliyari 100 Minadef ifite igomba kugura imbunda igomba guhemba abasirikare bagomba gukora imyitozo bagomba kujya mugurwa n'ibindi hari budget yagenwe iyo budget rero niyo bihuza nayo ese ko twahaye amafaranga turagora abakinnyi bameze bate bijyanye na kare ikiza amafaranga yo azagenda wenda yongera icya gatatu cyo kureba kindi gikomeye ese uyu munsi bwo APR yo niki kikugarantisa ko abo bakinnyi yaguze byibura atari nabeza kuko ikiza cyo gushima kuri abo bakinnyi nubwo ndatabageranya nabo amahere nabo muri za Al-Ahli ariko bafite ikita rusange bahuriyo byibura bagiye bakandagira muri ayo matsinda mu makipe bagiye banyuramo mu myaka ya mbere nabyo rero sinavuga ko banaguze nabi ahubwo ikibuga nk'umucamanza kizabigena cyane yes hanyuma akandi kantu kuri muvandimwe bugingo ake mutwavugagaho ngo yarasigaje amezi ane hanyuma Rayon Sport ngo yishyuye amafaranga gasogi yasabaga hanyuma bugingo yemererwa kugenda atyo Rasigaje amezi ane hanyuma Rayon na gasogi baravugana iby'amafaranga Rayon irabikemura akimara agenda urumva birasobanutse hanyuma rero hari abantu nyuma yo kumenya ayo mazina yose y'abakinnyi bagera muri barindwi b'ikipe ya APR Football Club abantu bifuje mu by'ukuri kumenya ngo APR bagendeye kuri ayo mazina n'imyanya bakinamo ishobora kuzagipangwa ite abanyamupira baricara baravuga bati ni bande bazaba barimo siko bimeze dinye katubarebere hamwe tugende tubaganira tunaze tuganire kuri Rayon gato batagereho bajya bariyo njendeye ku mazina nagiye mbona 11 bari batekereje bari bavuze ko mu izamu hazaba harimo umuvandimwe bita Pavel Nzila no mu Kongo Brazzaville kuri kabiri hari umuvandimwe witwa Omborenga Fitina ono rucabana gatatu umwana wo mu Ruhango niyo mugabo Jean Claude cyane yaramaze iminsi yaravunitse ariko baramubaze bari gukira meze neza umutima wa defense bapanga ngo kwezi ko gitangira ndatekereza ko azakina Christian kuko gikiri mvune ntago yahita ibanza ntago yahita atangira ari ubanza ushawe na kuzafuka megehe kuri umutima wa defense baravuga bati biramutse bibaye byo nkuko bivugwa baravuga bati mu muti bwo kugariza Clement Niyigena ntiyabura mu mwanya afatanyije no bita Denis Ngwen ya Cameroon mu kibuga hagati byo byamaje kuba official Shimirimana Ismail Pichu Murundi kiba gikora barurimi kifunga kirekura mani Pichu yoza afatanyije n'umugande nabo bamaje gutangaza Tadeo Luanga ndetse na Erdin Shabab Ali Munyasudani waje muri cyo Shibubu waje akina 10 ashobora no gukina ku ruhande ariko umwanya we Donatira akundana gukina nka numero 10 ubundi nganira na Saddam Mihigo n'umwe mwantu ngewe y'umuntu azi ikintu ndamubaza n'umwe mwantu zibaza umupira muri Tanzania by'umwihariko ikipe ya Simba ntuzakoreho we nakazungu Clever n'abanyamakuru mu Rwanda bakubwira umupira wa Tanzania kabisa Saddam yambwiye ati buriya ni impamvu muri Simba bamurekuye n'umukinnyi mwiza kuko akinnyi imyaka 6 muri Al Hilal na Al Merrikh wa muri Sudan niho yamenyekaniye ikipe zigera mu matsinda niyo mpamvu Simba yamuguze n'umukinnyi wari mwiza ariko umwe n'umukinnyi muzistira za Mesut Ozil bameze nk'ahari abanebwe badakunda ko abatoza babategeka gukora akazi karenze gusa kuba aba playmaker donc si umuntu ugira ikintu cyo kwikonforma ku bintu by'amatakitike cyane ibintu byitwa nyine amayeri y'umukino ngo ugaruke inyuma ngo dungongo ntibagera gutya ngo mukasengo wabashaka ngo ikipe ikore au service ye baro nifatwa n'aba mediateur ubwo wenda niba habanjemo Tadeo Luanga na Pichu nkuko Dinyo yari abavuze mumusunikire baro mumubwetse icenga hanyuma utange pase ku mwataka kire mu izamu donc waklet ye bavuga yuko itabiri hejuru cyane ariko ngo yafashe ba ikamugera ku kirenge ewa ngo ni maestro n'umutekinisiye cyane ku buryo wumva ko iyo mediyani izaba ikomeye kandi ngo turavuga baruboneka baraho
turavuga bakasemiro baraho unyumvira yo ki cyane ariko nge mu bintu nagiye numva ko nabaye bavuga Tadeo Rwanga atarebye neza uyu mwana w'uhari yaza gatsibo cyane cyane ngo ni saso hari genge nayitekereje nkabona ruboneka picu na shibubu ari giye kipe ashoboka ko ruboneka no muhanga man ruboneka z'umupira kabisa batatu imbere dinyo batatu imbere bari bavuze ko ni mugishaje Gilbert bakunda kwita barafinda uwo bita Joseph Apam Asung kwinde kuruwari ndetse bakatakisho bita Victor Mbawoma Chukwuma yabayitanya mukandagiye komeye batayisantire abantu bazayumva ariko ubwo murabo abahari bari confirmed bitari mu magambo ubwo rero iyo mugabo Claude umwe Clément babiri ombore ngafite n'abatatu picu bane Tadeo Rwanga batanu ndetse na Gilbert batandatu ubwo abo muri no 11 tuvuze abahari nyine byizwe bitari by'amagambo atari byo kuvuga bavuga ni batandatu ari amakuru anavuga ko aba bakinnyi bose ba APR abantu bashobora kugira gutya akabona habuzemo nk'umwe mu rutonde rwagiye hanze uriya ngwe ni w'abantu benshi bashidikanye ora mu defense bikina gatatu ngo turebe ariko ngaraho bitaracamo neza gusa abana binjiye mu Rwanda bo bazasinya to aya babana urucabantu gara nuko equipe ya APR imeze kandi kantu wenda tuzagira umwanya wo kuganiraho bera ko tujya muri Rayon uburyo bakinnyi mu Rwanda berekanwa uburyo berekanwa ubu tuzi wenda nkabonana nimero zambara muri Simba bamuhaye kabiri tuzi ibintu bigiye bitandukanye ariko amafoto presentation y'abakinnyi background aho baba ari ibintu nk'ibyo ngibyo hakenewe mu byukuri cyane muri aya makipe akomeye ariko n'ayandi hakenewe team ikomeye ya communication ibintu by'imbuga nkoranyambaga y'abagraphiste y'abavideographer abantu nyine babizi bakora ibintu bigezweho biryoshye ntago mvuze ko ndi kunenga abakora ako kazi muri ayo makipe agiye atandukanye ariko byarushaho kuba byiza hari bintu bongiyemo muri team ako urabona ko nka official communique y'ibintu bya Rayon Sports kuri Gikundiro Day aho bashyiremo ngabo urabona ko biri gusa neza n'uburyo berekanye tamale aho ngabona derife bazi nibyo nibyo urumva nko kuri Rayon Sports rega hari igihe uvuga uti ibi bintu nta experience tubifitemo ntago tuyemenyereye hanyuma ukitabaza abandi bantu cyane bari abavandimwe Rayon Sports yazanye derife mu photographe wa equipe nationale ufite experience muri Kigali bakazana n'abantu babagira inama muri iyo domain sho kuvuga ati twebwe ibi bintu ntabwo tusanga tumenyereye iwacu n'iki bakagenda bakazana bazanye kampani niba ari abanyanigeria niba ari abahehe kugira ngo bagire inama muri ibyo bintu byarushaho ko ifite umufotografe mwiza nka uko yabikora byose RD ariko hari ibyari byavuzwe mu by'uko bashyiramo abanyamakuru akavuga babayingana akavuga bakarenzi vraiment bafashe nk'umwe cyangwa ba disability akafasha muri communication byaba byiza kuko ubona ko iyo touch irabuze ya sakabaru kwa nyuma Rayon de meze bite mzee Lorenzo bo nta kiza sanswe Rayon de ngenda gendera kuri communique batanze banyuze ku mbuga nkoranyambaga kuri Twitter ya Rayon Sports nyine birumvikana ku munsi wejo kuri Rayon Sports TV ni TV yabo iba kuri YouTube bakunda kwerekana no n'umupira ngira ngo barayizi cyane bare bakoze ikiganiro rero aba media team yabo donc ngabo Robin ndetse na Bob Bob 24 hajyango ni Bob mwa itwa Bob mwa Bob mwa rero na ngabo bakoze ikiganiro kabisa cyakunzwe cyane basobanura ibintu byabo ko bihagaze iyo communication yaje isanga nyine ikonkliwa imenyesha abantu nyine batabashije kugikurikira batangaga rero umucyo kuri Rayon de n'ibindi bigiye bitandukanye kuri grafika rafite berekanaga abakinnyi amaze gusinyisha notamment Tamale Serumogo Mitima ongereye yego donc nta wundi bwo biraho official Rayon Sport rero ubwo bagaragazaga nkaho hari undi bashiraho akabazo harakurikiraho nde rero batangazaga ko Rayon Sports Day mu buryo bakonfirmye izaba tariki 5 bakaba zahitano neho banaronshinga by'umwihariko abafite ibikorwa bashya donc aba partners aba partenaires ba Rayon Sports harimo nyine izi collections za hariyo ita nguki iyo wambaye kwesa collections harimo nabandi score nabandi nka za Canal Plus ni wongera amasezerano n'ibindi ubwo rero byose bazabironshinga itariki 5 byo rero bizabanziriza
umunsi w'umukino wa Super Cup uzakinwa donc azabara buri kimwe rukimwe ngo Super Cup kimenyera ngo itariki 12 oui oui Super Cup izaba kuri 12 rero debe kuresha yego ubwumva harimo icyumwe rukimwe hagataho ngaho rero ubwo rero gitegerejwe no kumenya APR se kirimo irerekana itangaza abakinnyi ushobora no kudatungurwa this afternoon berekanya abandi kubera ko ari abakinnyi tuzi ko ari mu Rwanda batarasinya harimo Shibub uyu wigeze kuza muri equipe ya Kiyovu Sport ntiyakina harimo abacishe burya 60 by'amadolari ni Shibub na mugenzi we witwa Manu Esaba yovaza mwakira gutse ubundi ntago baramwerekana ndetse n'uyu mudefenseri bita ngwe ngwe nuwe ntaraza ntaraza Kigali ariko mubaje harimo n'uyu mwataka mu Nigeria ku munsi wejo azanye na Shibub uyu cukwemeka yazanye na Shibub ku munsi wejo bivugwa ko nabo basinye barimo gushaka occasion ya nyayo yo kubatangaza arimo aragenda nyine babyita ku milking opportunity se kibaye namba kugira ngo nyine ibe relevant igaragare mu minsi nibura itandukanye ibyo rero APRFC ibirimo Lyon Sport rero yo afanaye gutungurwa nuko irimo irakora ibindi bintu byose uretse ikingenzi yego irimo irakora ibintu byose bishoboka uretse igikenewe kurusha ibindi kwigaragaza ku isoko nyine kubera ko Seromogo bagurishije kandi maze gihe bizwi ko yasezeye muri Kiyovu Sport yatandukanye nabo Mitima n'umukinnyi wa Rayon Sport sanswe n'umuzamutsa amare gusa basinyishije donc ikibazo cya Ojera ikibazo cya Yusef ibintu byose bigeze he Rayon Sport ntabwo irimo gutangaza ibintu abafana bakeneye kumva ubwo rero kuko bazatangira pre-season preza pressure ko bazatangira Rodis tariki 10 ubwo rero twiteze ko mu mpera z'icyumweru cyangwa se kugeza ku wa mbere izarigeza bimaze gutangaza ubwo rero Rayon Day haracyane bazwa abahanzi bazaza kubera ko umuhanzi bazaza arimo n'ikipe bazafatanya by the way haratekerezwa ko njye amakuru na kuri ya mahari ya muri Rayon Sport barimo baratekereza ko harimo amakuru akiri rumeur bavuga ko bashobora kumanura uwo bita equipe ya Young Africans mbere na mbere n'umuhanzi uyirepresenta barakuvuga ko Young ishobora kuzahaca ikomereza ibyo muri pre-season muri Morocco uburyo Harmonize abanye neza n'abahanzi bo mu Rwanda n'uburyo akunda kuvuga neza ku Rwanda bivuga ko nawe ashobora kuzaza arikeje Young Africans ko n'umuhanzi nyine uyirepresenta Diamond ni Simba Harmonize ni Young Africans hakazamo n'uno na Nandi na Mr. Easy urumva ko izaba ari nyine izaba ari mega show kizaba kintu kiremereye cyane hanyuma tugenda tugana ku musozo dinyo ndagira ngo wongere twa updating ku mikino pre-season uyu munsi rasozwa Nyamirambo abantu baza kujya kwirebera match biteye gute la uyu munsi ku isaha y'isaa 9 haraza kuba hakinwa imikino y'agaciro pre-season final akaba rero ari imikino iza kuba kuri stade ya Kigali Pele Stadium uyu munsi rero ku isaha y'isaa 9 ekipe ya Brazil ni shuti zayo Brazil and friends iraza kwikira umwanya wa gatatu Brazil imwe abaharuna na ba muhajiri na babara bakomokero babo yego Brazil rero na shuti zayo Brazil and friends baraza kuba cyana cyicukira umwanya wa gatatu cyicukira itozwa na Manishimwe Jabe revelation itwisha uhungirijwe na ba buragiya prince ndetse na ba Ramirez mugihe rero kwisaha yisaka kubinebyiri kwitara abantu baze kureba uburyo za kuba nzamura igikombe rwose hariya na nambara umudari iyo bita gatoto iraza kubikena revelation akareye iyi equipe tuza gukina finali ni equipe ya Coach Batista ubwo rero kwinjira hasanzwe ni 1000 ahasakaye ni 2000 na VIP 5000 ndakubwiza ukuri izi match z'uyu munsi zose ziryoshye turazireba niyo rinye mugoroba turahagera kabisa ku mugoroba nawe kureba hagati aho abantu bamenya ko Man U yatanze bidindi mu ikipe ya Inter de Milan bisa naho rwose ibiganiro bigize ku musozo Onana ashaka kuva muri Inter akaza muri Man U icyumweru gitamana ngo arashaka kumutangira na pre-season hanyuma dushimire n'abantu baduhaye ubutumwa muri gasogi yarasigaje ameza ne bugingo ayo mafaranga yarishyuwe yes akabara kwemeza reka tushimire mwese twabanye mu rugo rw'imikino rwa Radio Rwanda